na training urumva twaraje nyine tuhita twicara dutangira gukorera abandi. Rero kubakorera kuri tele kuno byari bimeze yari yarazaga ukamukorera bisanzwe ukamushyira muri system aka receiving a message and then bakamutera urukingo. So nakomeje rero twabikoraga nk'ibisanzwe umuntu yaba atanahari ukamufasha of course kuko nibyo twari tubonye kuri tele nyine ntago twari tubizi kuno bigomba kugenda ntago twari twahawe amabwiriza cyangwa se n'amahugurwa ngo duhugurwe uko ibintu bigomba kugenda. So rero haciyemo iminsi dukomeza gukora naje guhamagara inshuti twa meetings on Instagram and then mu kuvugana musaba niba yaba ari ikingije ari amakanira ati hoya ndamenya ni why not taza nkabigufashamo ko ari ibyo ndiho ndakoramo. Yitwa Uwase Vanessa. Nago rero yazuyaje yaranyemereye ati ndaza immediately namushyize muri system ariko ntigeze aza uwo munsi. So haje kubonekamo family issues bajya icyangugu n'umuryango wiwe. So igihe bagarukiye rero bagarutse nabwo ngo bajya mu bintu byo gutabara sinigeze menya ko rero atari yaje ariko njye wajya kugenda naramubwiye ni aho ujya kwikingiriza kubera ko yari igikorwa kiri kuba mu gihugu hose musaba ko aho ari bujye kwikingiriza abasobanurira mbere na mbere ko ari muri system. Umukobwa arabyemera ndavana isava numvaga njye nta kibazo na gitoya mfite numvaga naho ari bujye ari buze gutanga ubwo busobanuro namuhaye. So umukobwa mukuza rero ejo bundi bari Kigali yagiye kwikingiza muri expo ajya no kwikingiza yabanje kubimbwira ndamunyani before yuko bagukingira banzu ubamenyeshe ubabwira uti ndi muri systeme nagiye kwikingiza ariko sinibankingiye ariko ubamenyeshe icyo kintu. Umukobwa rero ntago yigeze abasobanura yakurikije process zose zikurikizwa nk'umuturarwanda wari ugiye kugira ute kwikingiza. Finally basanga ari muri system and then bamubaza how come uri muri system biragaragara ko watewe urukingo gute bigaragara ukabuje gufata urundi rukingo. So aheraho atanga ubusobanuro nanye numvaga nta kibazo and then musaba gukomunikana n'abari bamufashe kuri centre de sante ariko nkaba nari mfite ikibazo cy'umuriro ntabwo twabashaga kukomunika neza ngerageza gushaka indi telefone ku ruhande ndabahamagara ariko nari nagiye mu majyepfo numva nyine ntago bikemutse neza niko nabyumvaga ariko ubusobanuro nayatanze bwake rero mu gitondo ninjye wizanye narizinduye nza kwiripotinga ngo numve ko namufashe niba koko yahuye n'ikibazo reka nze mufashe. Naraje njya kuri expo babakimbona baramenye nibaza impamvu bamenye barambaza ati sindi wewe ati yego ati kuko kiwizanye numvaga ari ngombwa numvaga njyewe naza ngatanga baranyicaza barabibaza finali niko kujya kuri polisi naho dutanga ubusobanuro kugeza zino saha nibyo twari tukirimo ariko sinari naramenye ko ibyo bintu nakoze ari ikosa sinigeze menya ko ari ikosa impamvu nabivugaga gutyo ntabwo nigeze mpabwa amahugurwa kuri icyo kintu. Ikindi cyakurikiyeho umunsi wa mbere dutangira gukingira niwo munsi wa mbere natangiye gukingirira aho nshyira abantu muri database nta training nahawe naki abantu narabicaje nyine nkabakorera nk'uko bisanzwe. Ikindi gukorera umuntu utari uhari namabwiriza ntamabwiriza njye nari mfite. So rero umuntu yarazaga ukamukorera yaba atanahari ukamubukingira nuza umwanya kugira ngo umwaranje nk'inshuti. So naje kumenya ko ari ikosa nza kurisabira imbabazi mbisaba mbikuye ku mutima ariko ahanini mbisaba abanyarwanda mu buhe buryo par exemple nk'umwana nari mfashije yaza guterwa urundi rukingo ruba yararufashe hadaciyemo ya minsi yari guze kugira ikibazo kuri we. Ikindi nanabisobanuriye kuri bamwe twakoranaga hari amatebo nasobanuriye mugenzi wanjye ndamunya ni seko nashyize umuntu muri data akaba yagiye ndamunya ni ikiza ubwo si umuntu ntiyamusobanurira ariko n'uwundi nari nashyizemo wenyine gusa birangira nk'aho ngaho. Rero nkaba mfashe uno mwanya ngira ngo menyesha abanyarwanda cyangwa se ngira icyo mbwira haba ku rubyiruko haba no ku bandi
iki ni igikorwa cya leta leta ibashyizemo imbaraga ariko kugira ngo idufashe kugira ngo gahunda zindi zikomeze so rero babibabaje ari nkatwe bavuga ko ari twe maboko y'igihugu tukaba ari twe turi kwangiza ibintu so ndabisabira rero imbabazi mbikuye ku mutima nkanabisabira ngasaba n'abanyarwanda bose imbabazi especially kuri mini sante aribo bategura kino gikorwa abizeza ko bitazasubira nje na Christian twahuriye kuri Instagram muri vacances gitangira tugenda tumenyana nyine nsaba nimero ndayimuhereza nyine tukaza tuvugana nyine bisanzwe noneho hashize igihe nagiye Rusizi arambaza ati wari ikinjije ndambwira ati oya kuko ahantu twebwe dutuye nago biba byoroshye kuba bagukora iki bagukingira kuko bavuga ko bari kiri muri babandi b'imyaka wenda 40 kuzamura ndambwira ati nge ntaye mahirwe mfite biraho ngaho nyina ndambwira ati nagufasha nkagushyira muri system noneho ukazakoresha iyo code ukikingiza nta kibazo nuko nyine ampereza nimero y'irangamuntu maje kuyimuhereza akira muri systeme noneho nakira message amaje kwakira message kuko ntago twahise dutaha ashize igihe agatelefone kange gatuya karuzura kamaje kuzura ndasiba mbisibye twenda gutanda mugase uziko ndenda kujya kwikingiza ariko code ntayo mfite nzatwara kugira ngo bankingire ambwira ati nakongera nkayiguhereza arongera yimeza ndayandika noneho ababyeyi banjye njyewe nahise ngi Bugesera amaje kugera Bugesera ababyeyi banjye bansanze barambwira bati mugomba kujya kwikingiza muri Expo Ground aho nyine ibera kuko natwe badukingiye noneho mu gitondo tujyayo tugezeyo kwari tariki 6 tugezeyo nyine ntanga ID yanjye noneho maje kwitanga bayishyiramo basanga narakingiwe kandi ntageze mfata urukingo birangiye bahita banjyana hirya nyine bajya kure bajya kumbaza ibibazo bambwira ni gute uri muri sisiteme kandi utarakingiwe ndavuga ati ntabwo nakingiwe ahubwo nari nzi ko ndi bukoreshe ino code nahawe kugira ngo bankingire ntabwo nari nzi ko igaragaza ko nakingiwe Kristiyo yemera kuguha iyo serivisi urumva yaguhaye serivisi nk'inshuti hari uburyo mwavuganaga agiye kugufashamo yigeze gusobanura ko ibyo agiye kugukorera bishobora kuba bitemewe ugomba kwitwararika yagusobanurira iki muri rusange watubwiye hanyuma wanamuhaye angahe mbanje kugusubiza ntabwo yambwiye ko bishobora gufata urwego yumvaga ko ari ibintu byamfasha kugira ngo nikingize byoroshye noneho nta kintu namuhaye ntacyo nta mafaranga nigeze muhereza hari ibyo yakubwiye mbere arakubwira ati nuza kugenda uze kubasobanurira ko uri muri sisiteme mbere y'uko bakugira bajya kukwakira kuki utakurikije amabwiriza yagwaye numvaga njye nibashyira muri sisiteme bakabona ko ndimo nta kindi biribuze kugira ute gutwara bari bukomeze nkagendera kuri ya code njye mfite muri sisiteme numvaga iyo code ariyo nzakoresha ariko kuva nagera kuri Expo Ground nkabona ukuntu ibintu bikorwa nahise mbona ko icyo nakoze ari ikosa kandi bitari byo ikosa nemera ni uko icya mbere cyo nabanje gutanga nimero y'irangamuntu ku muntu gutyo gusa kuri telefone ikindi ni uko naba narashyizwe muri sisiteme kandi igaragaza ko nakingiwe kandi ntarakingiwe uburyo wakoze wenda nk'iriya somo byaha n'abandi kugira ngo babe batagwa mu mutego isomo nakuyemo ni uko buri kimwe cyose umuntu agiye gukora agomba kubanza kugisha inama se cyangwa nawe ukabanza ukabitekerezaho mbere y'uko ubikora kuko ibintu byose dutekereza mu mitwe yacu ntabwo aba ari uko byose ari ukuri tuba dukeneye izindi nama z'abantu bo hejuru kugira ngo batugire inama kugira ngo mwabyumviye ko we icyo cyeko ni ukuba yarakoze icyangombwa cy'umuntu uko yakingiwe yifashije mudasobwa
kandi atari ko yemeza umuntu atarikingije. Ngira ngo mwabyiyumviye. Ikintu kirimo kugaragara nuko abantu bakora ibyaha kandi mu buryo wenda bworoshye bakoresheje ikoranabuhanga, bakoresheje amatelefoni bafite, ariko mu by'ukuri bakabikora basa naho babyita ko byoroshye ariko bikomeje. Iyo umenye n'umuntu ku mbuga nkoranyambaga, Instagram, Twitter, Facebook cyangwa n'ahandi, ukumva ko ubushuti bwanyu buzagenda bukarinda aho bugera ko ukingira umuntu ukoresheje izo mbuga cyangwa se ukora icyangombwa cy'umuntu ukoresheje izo mbuga, kubera ko muri inshuti, bikaza kugaragara ubikurikiranaho kandi ukazabihanirwa. Ndagira ngo mvuge ku byo wavuze abantu babiri. Yaba uriya muhungu wakoze iriya nyandiko akabyemeza yikoresheje mudasobwa, cyangwa se n'umukobwa uvuga yuko watarabizi. Icya mbere, inshingano uriya muhungu yahawe ntabwo ari ugushaka inshuti ze kuri Instagram, ntabwo ari ugushaka inshuti ze kuri Facebook, ntabwo ari ugushaka inshuti ze kuri Twitter. Inshingano yahawe ni iyo gukingira cyangwa se gushyira umuntu muri sisitemu umushyiraho ari uko akugezeho. Ntabwo ari uko mvugana kuri telefoni, ntabwo ari uko mvugana kuri izo mbuga nkoranyambaga ngo mbyemeranye. Kirazira kikaziririzwa. Yaba inshuti yawe, yaba undi muntu uwo ari wese muziranye, nyamuneka tegereza akugereho umureba n'abakureba. Cyane cyane ko guhurira kuri ziriya mbuga nkoranyambaga uretse gushyira amafoto gusa, ariko udashobora kwemeza ko umuntu ari wa wundi munaziranye. Akwerekeye yuko n'ibyo bikorwa agenerwa ashobora kuba yujuje, afite uburenganzira bwo kubihabwa. Afite imyaka y'ubukure muri uru rugero n'imyaka 18 nk'uko bavugaga abantu barimo gukingirwa. Icyo cyumvikane. Icya kabiri cyo kuvuga ngo wenda numvise avuga ngo ntabwo wabihuguriwe. Wahugurirwa se kureba umuntu, kubaza umuntu indangamuntu? Urashaka ko baguhugura kuvuga ngo umuntu abantu bakugeraho batore umurongo ubashyire muri sisiteme ubandike hanyuma abandi babakingire? Ibyo barabizi, barabibwiwe. Ibyo kuvuga rero yuko wenda na tumvise navuga ngo hari n'abandi babikora, n'abandi babikora turabafata nyine. Niba babizi ko babikoze cyangwa barimo kubikora, abo bamenye yuko iki ni igikorwa kimwe muri byinshi cyangwa mu bantu bazafatwa bakoze amakosa cyangwa bakoze ibyaha mu bukangurambaga bwo kwirinda COVID-19 cyangwa se ni ibintu byo bijyanye n'inkingo zayo. Uno mukobwa rero arakora icyaha cyangwa se amakosa y'abantu benshi bakora. Tumaze iminsi twerekana hano abantu bafungura za amasosiyete bakoresheje indangamuntu z'abantu, babahaye gusa batazi icyo bagiye kuzikoresha. Umuntu agafungura amasosiyete ane arya imisoro y'abantu, anyereza imisoro ya leta. Indangamuntu ni iy'umuntu ku giti cye nk'uko nk'izina ryayo ribivuga, ni indangamuntu yawe. Ntabwo yemewe kuruha kuyiha undi muntu bishingiye ku bushuti, bishingiye ku buvandimwe mufitanye, cyangwa se ku isano y'amaraso. Uyereka inomero zayo uzereka urwego rubishinzwe kubera serivisi benda kuguha. Ubundi ugomba kuba ari wo uzi inomero yayo. Icyo nicyumvikane neza. Icyo kuvuga ngo ntabwo baba babizi ngo birumvikana yuko umuntu ugomba kubona inama ni indangamuntu, umuntu ku giti cye. Ntabwo ari ibyo kuvuga ngo uzagenda uyihatewo uhinde umunyamakuru uhiye kabera ayikoresheje gusa. Niyo nayikubaza nambaye uniform nk'uko nambaye, urambaza utari kose murashaka iki? Ntavuga ndagira mumenye wenda kuri wowe nashinzwe umutekano, ntavuga wenda hari serivisi runaka dushaka kugira ngo turimo gutanga kugira ngo turebe ko ari wowe. Ntabwo rero ari ibintu byo gukinisha. Ibiranzana rero ku butumwa umuntu agomba gutanga ku bantu barimo gukora akazi, nyamuneka kajyanye n'ibihe byo kwirinda birimo byo kwirinda COVID-19. Icya mbere ni wamenye yuko inshingano zabo zikomeye cyane, ntabwo ari zo gukinisha. Niba baguhisemo cyangwa se wahawe inshingano zo kugira ngo ufate amazina y'abantu n'imyirondoro yabo bakingirwe, byumvikane yuko uzabikora ari uko abantu bakugeraho. Ntabwo uzashakisha inshuti zawe ziri kuri Facebook, abakuzi n'abuzi kugira ngo mubikore batakwegereye, kubera ko ugomba kubanza ukareka bakakugeraho ukemeza yuko abo bantu ari bo, amazina ari ayabo, imyirondoro ari iyabo, birimo n'iyo ndangamuntu n'inomero yayo, kuko ari byo bigenderwaho. Nibarekere gukora ibyaha. Icya kabiri ku bantu bumva ko bafite inshuti ziri muri aka kazi zizandika abantu benda gukingirwa cyangwa se zizandika n'abantu benda kwipimisha, nyamuneka nimureke mwandika abantu
babagezeho bamaze kubereka ko aribo baberetse n'imyirondoro yabo ku buryo bihura bitari ibyo muzakora amakosa icyanyuma ntabwo kijyanye no gukingira gusa kijyanye n'izindi serivisi zafunguwe zisaba yuko abantu bipimisha covid cyangwa se bazihabwa bipimisha covid muri za gym cyangwa se ahantu bakorera imyitozo muri za piscine ahantu bogera nyamuneka ndumva yuko igikorwa cyo kwipimisha covid 19 kugira ngo ugiye kubona izo serivisi ntabwo ari imikino ntabwo ari byo gukinisha so guhimba ibisubizo so gukorerwa ibisubizo utipimishije abantu birenga ku mabwiriza ngo barengere bakore n'ibyaha biri bubajyane mu munyururu murakoze.